Shuti mudukurike ku ingando online turabasuhuje. Burumwe mu badukurikiye nibura rimwe mu cyumweru ajya agira inzozi. Inzozi agize hakaba arimo zimushimisha, izimutera ubwoba, hakaba arimo n'izindi zimutera urujijo. Kubera yuko abatabashe kumenya icyo zaba zisobanuye mu buzima bwe. Ese koko inzozi zigira ubusobanuro bwa nyabwo? Mu gusobanura ubusobanuro bw'inzozi turifashisha igitabo cy'umwanditsi Craig Hamilton Parker, The Hidden Meaning of Dreams. Tukwibutsa kandi niba utarakora subscribe, akanya keza ko kuyikora ni akangaka, kugira ngo nawe uhite ujya mu mubare w'abantu benshi babona ibiganiro byacu uko tubishyizeho ako kanya. Tukibaza kandi koko niba inzozi zaba zigera ubusobanuro bwa nyabwo mu buzima bwa muntu. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikinyamakuru cyo muri Amerika Newsweek bwagaragaje yuko nibura abanyamerika 47% bemera yuko inzozi hari ikintu zaba zisobanura mu buzima bwa muntu. Wowe udukurikiye se waba warigeze nibura rimwe kurota uhanuka? Ese kurota uhanuka bishatse gusobanura iki? Bishatse gusobanura yuko ubuzima ubayemo muri iyo minsi iteye ubwoba, rero ukabwiye kuba wakongera kugera ibyo utekerezaho cyangwa se ugahindura icyerekezo cy'ibintu urimo urakora mu buzima bwawe bwa buri munsi. Kurota wambaye ubusa se mu ruhame byo bivuga iki? Ese wo dukurikiye waba warigeze urota wambaye ubusa mu ruhame? Wenda ukaba uri nko ku ishuri ukabona bagenzi bawe bambaye impuzankano zabo uniform, ariko wowe ukabona wambaye ubusa. Cyangwa se ukaba uri nko mu kazi ukabona bagenzi bawe bambaye amakostime meza cyane muri ofisi, ariko wowe ukabona wambaye ubusa. Mu gitabo cy'umushakashatsi Craig Hamilton Parker, The Hidden Meaning of Dreams, akomeza avuga yuko kurota wambaye ubusa bishatse kugaragaza yuko muri iyo minsi urimo urimva nk'umuntu utagaragara neza, mbese ufite ubwoba bwo ko yagaragariza abandi ibyo atekereza cyangwa se uko wiyumva. Ese kurota bakwirukanka nabyo bivuga iki? Kurota bakwirukankana ukabona wirukankanwa n'ikintu uzi cyangwa se utazi nabyo ni ibintu rusange, ariko se bisobanura iki mu buzima bwa muntu? Kurota bakwirukankana bisobanura yuko uri kugenda urushaho kwitonda mu buzima, mbese udakeneye ikintu kikwinjira mu buzima cyaguteza impagarara. Mu gitabo cya Craig Hamilton Parker, The Hidden Meaning of Dreams, avuga yuko kurota bakwirukankana bigaragaza yuko ufite ubushake bwo kugabanya ibintu bigutera ubwoba. Iyo rose wirukankanwe n'inyamaswa bigaragaza yuko urimo uragenda wihisha umujinya wawe. Noneho wabona wirukankanwe n'umuntu mudahuje igitsina, iyo uri mu rukundo bigaragaza yuko utewe ubwoba n'urukundo ubayemo muri iyo minsi. Nanone kandi bigaragaza yuko utewe ubwoba n'isano wagiye ugirana n'abandi bantu bagiye baza binjira mu buzima bwawe baturutse ku ruhande. Kurota ukuka amenyo. Ese kurota ukuka amenyo byo bishatse gusobanura iki? Bisobanura yuko utewe ipfunwe n'uburyo ugaragaramo mu bandi, mbese yuko utakibashije kuba wagaragaza ibitekerezo byawe cyangwa se wowe wagira igitekerezo ubaha cyangwa se bakigendereho no mu byo bari gukora. None se wowe udukurikiye waba warigeze nibura rimwe mu buzima bwawe urota uri gukora ikizami? Kurota ukora ikizami bivuga iki? Twifashishe igitabo The Hidden Meaning of Dreams. Kurota ukora ikizami bigaragaza yuko ufite ubwoba bwo gutsindwa mu buzima. Kurota upfa. Ese kurota upfa byo bivuga iki? Kurota upfa ni inzozi zihuriraho n'abantu benshi, hanyuma bikabatera ubwoba kubera yuko babumva yuko bashobora kuba bagiye gupfa cyangwa se yuko hari ikintu kibi cyaba kigiye kubaho mu buzima bwabo. Kurota upfa bigira ibisobanuro byinshi, niyo mpamvu tuzabigarukaho ukwabyo mu biganiro byacu bitaha. Niba utarakora subscribe, akanya ko kwikora ni akangaka, kugira ngo nawe ujye mu mubare w'abashi bahita babona ibiganiro byacu uko tubishyizeho ako kanya.